Bwana gitifu, ikibazo cy'abakobwa bari kubyarira iwabo batewe inda zitateganyijwe n'ikibazo cy'inkuba urakivugaho iki? Ku kibazo cy'inda zitateguwe turashaka abantu bazi gutegura inda ku buryo abakobwa rwose inda bazajya bazibyara zateguye ibintu bimeze neza. Hanyuma abo ngabo babyarira iwabo turi kubaka ibitaro binini cyane bikomeye ku buryo nta mukobwa uzongera kubyarira iwabo, abakobwa bose bagiye kuzajya babyarira kwa muganga. Ikindi ku kibazo cy'inkuba ni ugukaza umutekano, twongera umubare w'abanyerondo, tukashaka n'ingabo z'igihugu nazo zikabyinjiramo kugira ngo tubashe guhabya izo nkuba zatuzengereje nazo ubwazo zo gakubitwa n'inkuba ngenzi zazo. Murakoze. Kuri inkuru wa mujinga, kuri inkuru ngaho kameramani shiraho kamera ankorera inkuru vavu. Ugu ni gwa mwanya gw'amakuru mu Kinyarwanda mugezwagaho nanje Dogiteri. Aga makuru gacu garaza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Kudatangira ariko ndavuga sizengi uyabara ko je wundi Messi pesi jamuguze baruki ni bari gutera amavi inkuru zabuze gute tangira uwo mutwe ntawumena. Mu Rwanda abanyamakuru basigaye bafite ikibazo cyuko basigaye barakora ababahaga amafaranga babahagaze hejuru. Ibi biteje inkeke, bimaze kugaragara ko babaga bashaka views. Mubaga mushaka views. Kori inkuru ntaguhoma. Mubaga mushaka views. Ndaguhoma utama inkuru yawe. Mubaga mushaka views nje nta makuru ndakora. Kumaga umva ko urankorera inkuru nduyinkorera. Nayo ndakora mubaga mushaka views. Ariko umuntu ni yanaguhoma. Uravanga unkorera inkuru. Nayo ndakora. Uravanga unkuma inkuru yawe. Nayo ndakora. Urukumva. Nayo. Afande niki? Afande ni inyito ihabwa umuntu kuko akuriye abandi basirikare abaturage bakamutinya. Wa mujinga ni ndakuhoreje kumenyera. Nibyo koko unyise umujinga. Umujinga ni inyito ihabwa umuntu kuko ari imburamukoro cyangwa se babonye nta kintu ashoboye cyangwa se babonye koko ari injiji, ariko sibyo koko nge nditunze. Kutavuze uniform uri kubona baro nibyo koko wambaye teni ni impuzankano ihabwa umusirikare cyangwa se n'umuntu ukuriye abandi, ariko bikagaragara ko tandukanye nabo mu myambarire. Reka kumenyera wa mujinga. Niko byo koko unyise umujinga. Dore wambaye n'amaherena. Amaherena nakambaro abagore bakunze kwambara kakabongerera ubwiza, ariko wowe ntukwiye kukambara kuko uri umugabo. Munzanire izo mbunda hano shanda bano umujinga yamenye. Nibyo koko uvuze imbunda. Nemba nyigusobanuriye ariko imbunda ndayikinyarika nirukire. Ubundi abakobwa bo mu cyaro niba usanga ari abakristo cyane. Abakobwa b'Ikigali kenshi na kenshi nagwa bari abakristo. Abo mu cyaro usanga mu telefone twabo twabutusha hari indirimbo z'Imana, ibibwiriza by'abapasteri n'ibindi bintu byinshi cyane byerekeranye n'Imana, bahora no mu nsengero. Ariko leta yajya gutangaza umubare w'abakobwa babyariye iwabo, ugasanga akarere ka Burera, ka Gakenke na Nyamagabe bari kuza mu turere dutatu twa mbere. Nibaza ni ko bahora mu rusengero izo nda baziterwa na Yesu cyangwa. Ariko mwanya nkavuga ini ubu ngo abakobwa bo mu cyaro bashobora kuba bameze nka Mariya, nabo bakaba batwita ku bwa Roho Mutagatifu. We mama aro amakuru ni meza. Ni njyewe Boneri wa Bo utajya ngo nundi umuhungu wawe. Inde wakunde inde ngo nakoze iki? Ngo nateye inda? Uwo mukobwa arambeshyira rwose. Imbuto y'inda narayijugunye nayihaye undi. Sinyitera inda nta n'ifuni mfite guteza inda. Nago nyitera inda. Ariko Danizzo uru ruzubura rubona ute koko? Ahubwo se ugira ngo imvura yaguye ejo ntiyari imenye umutwe? Ahubwo mu kirere ndi kubona midege. Abantu mwe muri iyo ndege muramenye mutatwitumaho. Ngo hari abantu bagira ubunebwe bari gukora indege ntibashyiremo toilette ngo bakagira ngo abantu bazajya bituma hanze. Ahubwo se gucukura umutsano wo mu ndege bitwara ngana. Ahubwo se ugira ngo papa ngo niyagiye mu ndege ngo bakamwirukanamo ngo yanze ngo yagiye muri toilette ntihasukamo amazi. Indege hari abantu bagenda mu ndege ntibasukemo amazi. Ariko buri itaka mucukura mu misane yo mu ndege muri shirahe. Bari shirahera nicyo kibazo nanjye mba niba. Umuntu ucukura itaka umuntu ucukura umusane wo mu ndege itaka rishirahe ako kantu muzakatubwira. Metero yo mu ndege kuyicukura nangahe gucukura metero y'umusane wo mu ndege nanga.
banyarwandakazi mwadufashije tugakunda ibintu by'iwacu. Ariko uziko abantu vuze ariko Niko. reba nka Sina Gerard niwe muntu ukora urusenda muri Rwanda. Ariko gasanga Sina Gerard ntaryo urusenda. Kandi rero umuntu kuri iki uruganda rukora kabanga. Suwo gusa. Suwo gusa. Ugasanga nk'umuyobozi nk'uwa Setarafu ni umurokore. Kandi Setarafu nuko uruganda rukora iki? Rukora inzoga. Ibyo bintu rero biranatwafekta mu mitwe yacu. Ibaza umuntu agiye kuri ATM kwa amaze kwafektwa akarika amafaranga yakwiye kubikuza ako kanya yasohokamo akayabara. Ukayabara amafaranga ya ATM isohoye kandi wayihaye commande kuri banki. Umuntu utizera ATM ubundi burayakwizera Imana. Ndabizi se. Ariko biriya bintu biterwa na leta nanone. Leta nayo idufashe. Reba nk'ejo bundi twemereye guhinga urumogi. Bararwemeye rwose. Ariko ugasanga ngo tuzaturinga turwohereza hanze. Ngo urumogi ngo nukuruhinga ngo tukadwohereza hanze. Ibaze twohereza urumogi rubishye. Ibaze abanyabanga tubaha urumogi rubishye n'ukuntu batuzi ibintu bya karite. Nimba rero leta yarabuze umuntu warusogongera. Bazadutume nge n'umuhungu wanjye turubasogongerere mbere yuko rusohoka hanze kandi ntabwo tuzajya tuzasinda. Iri shamba barambwiye ngo ribamo abazimu. Nje gusengera iri shamba mana ukora ibitangaza byawe. Nje gusengera iri shamba barambwiye ngo ririmo abazimu. Muzimu wose uri muri shamba nashaka kubonana nawe. Abadayimoni abantu bose b'imyuka mibi. Iri shamba nashaka kugira ngo nditagatifure. Nivemo ishamba rizima abantu bazajya baza gusengeramo bakoreremo ibyiza. Ngewe sintinya abazimu. Njana muzimu uri muri shamba nabashaka na muzimu numwe. Abantu bose sabazimu sintinya abazimu njyawe. Sintinya abazimu. Nitwa Danizzo, witwa Francis. Nari nje ngo tuganire. Mani ifite ibibazo mbabarira wenza n'ibitekerezo n'ibyo ntabwo mfite kuganira nawe. Dore urarakaye usigira umujinya. Umujinya ni byiyumvira ugira ukumva umuntu uri kumwe watumukubita ariko sibyo. Umva nakubwiye mfite ibibazo mbabarira. Cyangwa urongera gutuzuza ijambo rimwe na rimwe. Ndahita nkukomeka umwambi. Dore ufunze igipfunsi. Ingumi ni iki? Ingumi ni igihe ufashe ikiganza cyawe ukagifunga neza ugakoramo ikintu kimeze nk'ibuye ukumva wagitimbura umuntu ariko sibyo. Ingumi ni iki? Dore urarakaye. Mani mvana ibitekerezo n'ibyo mani. Dore utangiye no gucira. Amacandwe ni iki? Amacandwe ni amamiliyaridi y'utuvangingo tugizwe n'amamiliyaridi y'ibinyabutabire ushobora gucira umuntu akaba yagira ikibazo ariko sibyo. Umva niba ushaka kurwana nje mbwenge twiyerekane mani. Nibyo koko twarwana kuko nanjye simeze amagi.